Reka tubifurize igitondo cyiza mu kanya nakomeje mvuga nti aya ni amasaha yo gutangira akazi twizere ko wabyukanye kuraje kugira ngo amasaha nk'aya mu gitondo uze cyagiye kuba uri kuruhuka amasaha y'isaa sita uvuga uti akazi kanjye kose kagenze neza. Reka muri iyi minota kandi twakire umutumirwa wacu tujye kurebera hamwe ibijyanye n'umuco n'amateka ariko kandi harazamo n'indangagaciro mu buryo butandukanye. Ahangaha icyo tugiye kuganira ni ikijyanye n'ubukangurambaga ku muco, amateka n'indangagaciro mu rubyiruko, aho tuza kurebera hamwe nk'impamvu y'ubukangurambaga bw'urubyiruko ku muco n'amateka ndetse n'indangagaciro muri iki gihe. Niyo mpamvu turi kumwe na Honorable Bamporiki Edouard. Ikaze cyane minisitiri. Murakoze cyane. Yego. Muri rusange twanahita tunatangira turebera hamwe impamvu z'ubukangurambaga mutangiye. Ndabashimiye n'inshaka ndahera kuri iki kiganiro cy'abaramutse Rwanda. Yego, yego. Mu nshingano dufite zo gutoza umuco, zo kwigisha indangagaciro, kwigisha amateka, gufasha ababyiruka kumenya u Rwanda, kumenya amateka yarwo aho ruri naho rujya. Buriya iyo uvuze kuramutse igihugu cyangwa waramutse Rwanda nubwo mubikora nk'ikiganiro, ariko ubundi abakurambere bacu baramutsaga igihugu bakamenya ko mu majyepfo cyaramutse, mu majyaruguru cyaramutse, nubwo itangazamakuru ridufasha kumenya ko cyaramutse, ariko buriya byari ibintu bigaragaza isano y'umunyagihugu n'igihugu. Rero iyi gahunda tugiye guhera muri za kaminuza, izabera muri kaminuza zose kandi ibihe byose, ni gahunda yo kugira ngo abana b'Abanyarwanda ubumenyi bwose bahabwa, ubuhanga bwose biga bushingire ku Rwanda, bushingire ku by'u Rwanda rukeneye, ushingire ku aho u Rwanda rugana. Niba dufite umuhanga ushobora kuba ari uwa mbere muri Afurika, wenda mu mibare cyangwa se mu bugenge cyangwa se mu bugeni, ariko aba ari uwa mbere muri Afurika w'u Rwanda, kuko aba mbere bo buriya ubahuje ku isi ushobora gusanga ari benshi, ariko buri wese agahagararira aho aturuka. Turifuza rero ko abana b'Abanyarwanda bari mu mashuri n'abazazamo mu by'ukuri tubafasha kumenya u Rwanda mu nkomoko yarwo, uhereye aho ibitekerezo n'amaboko byacu bigera cyangwa abanyamateka bagera, ukagera mu ngorane zarwo, uko zavuye mu ngorane zarwo, uko ruri kwiyubaka, n'icyo buri munyarwanda ategerejwe kugira ngo rugomeze kwandana ibigwi uruhare rwe rurimo. Ni gahunda urebye ishobora kuba yabagaho ariko mu buryo navuga butari sistematiki, butari budahuriweho, ugasanga kaminuza imwe irabikora indi ntibikora, ugasanga amashuri yisumbuye amwe barabikora ahandi ntibabikora. Ubwo tugiye kubijyanana n'itorero mu mashuri, aho tuzahera mu ncuke kugera muri segonderi, ariko noneho uyu munsi turavuga ngo abanyeshuri bo muri kaminuza kuba bafite ubushobozi, kuba bafite ubwo buhanga bahabwa, kuki tutashyiramo ubu bwenge bwo kumenya u Rwanda, tukabigisha kurutarama, tukabigisha kurwimana, tukabigisha kurwandana, kugira ngo aho bajya hose n'ibyo bakora byose u Rwanda rube ruri imbere. Niyo gahunda itangira uyu munsi. Honorable, haravugwamo kurwandana, kurwimana. Iyo approach ku bana b'iki gihe, ejo bundi muri weekend hari concert yabereye hariya Rebero ni Canal Olympia, sinagiyeyo ariko video nabonye z'urubyiruko ruri muri kaminuza. Approach urakoresha ni iyihe ko bariye bahungu n'abakobwa bari ku mihanda bari gutwika bakunda u Rwanda? Icyo nicyo cya mbere, kuko bakuriye mu gihugu gifite amahoro, kibahereza opportunities zitandukanye, kirabaryoheye. Ariko approach mugiye gukoresha niyo tushaka ngo tuganireho, kurwandana, kurwimana, urabihuza ute na 5G bitegura gutunga muri smartphone zabo? Murakoze cyane. Mu by'ukuri iterambere isi iri bugereho ryose ntabwo u Rwanda ruri busigare inyuma. Yego. Kandi turazirikana ko urubyiruko dufite uyu munsi n'urubyiruko ruri mu isi tugendaho, ari nayo si tugendana. Ibyo byo turabizi neza, kandi natwe abari mu nshingano ntabwo turi abasaza cyane bo kutamenya ibyo. Yego. Rero ni ukuvuga ngo iyi si tugendana mu buryo bw'ikoranabuhanga, turashaka kuyigendana mu iby'u Rwanda. Iby'u Rwanda rero burya biganirwaho, iby'u Rwanda byumvikanwaho, ibitari by'u Rwanda tukabireka, kuko hari imigirire abana b'Abanyarwanda bagira ugasanga niyo ahandi bajugunye, ugasanga nk'ibintu Abanyamerika bitabashishikaje biri kuri internet umwana w'umunyarwanda yabyiganye. Yego. Ibyo biganiro bigeraho tube tuganira tukavuga tuti se ibi ni iby'u Rwanda, ibi si iby'u Rwanda. Ariko buri igikomeye cyane nuko umwana umufashe kumenya u Rwanda. U Rwanda kubera ko rwagize ingorane rugasitara mu mateka yarwo, rukagira ibihe bibi mu mateka yarwo, uyu munsi rukeneye ingabo.
nukureba buri mwana uri kuri kaminuza buri mwana uri muri mu nkengero za kaminuza abereye ati ngabo urwanda yiteguye ate kurwandira urwanda kandi kurwandira urwanda ntabwo ari kujya kuri rwa rugerero rw'amasasu nubwo ngo nje niba ndi umuhanzi niba ndi umuririmbyi niba ndi umupoete niba ndi nenda kuba umwarimu niba ndi nenda kuba umuganga urwo rugerero ngiye kujyaho niteguye nte kurwandira urwanda kurwandira ishyaka no gushyira urwanda imbere mu buryo bwa buri munsi naho ibindi byo ibyo abana b'abanyarwanda barimo nibyo nabana b'abahandi barimo ariko nokwibutsa abana b'abanyarwanda umwe hariko dufite nk'urwanda hariye twabaye mu gihe cy'ingorane cyari leadership mbi economy itakura kubera ariko abandi bari bakataje ntabwo rero dushobora kwitwara nk'abo bandi tugomba kumenya urwanda buri umwana wo muganirije akamenya ingorane z'umuryango hari igihe n'indi miryango ibiri mu muteto w'akavuga ngo abandi baradusize ushobora guteta hari ijambo tujya dukoresha ngo ubutasi bwinshi nkera nke ushobora kujya mu nkera ariko ubutasi bukaba bwinshi cyane ngomba kugenzura ibyo ndimo n'icyo mariye urwanda kurusha umwanya mara nezerewe kuko hari igihe twatakaje Honorable mwagarutse cyane cyane ku banyeshuri biga muri za kaminuza cyangwa se mwanavuze ko muzanahira no mu bana biga mu mashuri y'incuke kugenda amuzamuka ariko kuri ubu ngubu dufite na bamwe mu rubyiruko batakiri mu mashuri dufite n'abandi wenda bafite ukuntu bayabangikanya n'indi mirimo bakora dufite n'abandi birirwa mu mirimo bakabura n'umwanya wo kujya kwiga harimo abanyonzi harimo abamotari harimo ibyiciro bitandukanye by'urubyiruko abo ngabo ubu bukangurambaga buzabageraho gute bugaruka cyane cyane ku izi ndangagaciro n'umuco n'amateka n'uko babihuza n'imirimo yabo muri rya terambere rya 5G muri se yavugaga murakoze cyane mu by'ukuri ubundi mu nshingano za kaminuza burya habamo na community cyangwa igice gituriye kaminuza mu byo tuganiraho n'abayobozi ba kaminuza twatangiye no kuganira ndetse na ruriya rubyiruko rurererwa muri za kaminuza zacu nuko nyuma yo kumara kumva ko bumva neza u Rwanda basobanukiye iby'u Rwanda barebaho u Rwanda rugana ntabwo bazaganayo bonyine bazajyanayo nabo bana b'abanyonzi cyangwa abamotari babaha babatwara ku ishuri bakikije kaminuza bacuruza utuntu n'utundi no gutangira ibiganiro noneho aho kaminuza isohoka ikaganiriza abo hanze ya kaminuza cyangwa tugafungura imiryango ya kaminuza abayituraniye bakaza kuyiganiriramo kuko ni kaminuza iminuriza kugira ngo iteze umuryango w'abanyarwanda imbere rero iyi viziyo turebye 2050 twerekezamo ikaba igaragaza ko umuco uzaba ari inkingi ya mwamba u Rwanda ruzaba rwegamiye uwo muco twigisha aba abiga n'abatiga bagomba kuwugira kuko umuco nawe n'uwabene gihugu ku rwego rw'imyumvire n'ubumenyi ubwo ari bwo bwose Buri rero turagenda tuganiriza kaminuza ko tubasigira umukoro wo kuganiriza abegereye kaminuza kandi noneho nubundi dufite inzego zubatse buriya nuko ariho duhereye ibintu tugiye gukora ku buryo buhoraho bizagomeza kwanda nk'uko Rwanda bizaguka bigere henshi ariko ku buryo buhoraho kuko buriya ari igitabo nkunda abandi bagira ibitabo by'ukwemera buriya igitabo cya Bibiliya kivuga inkuru zidahinduka ariko ntabwo tujya tuzihaga arije dukora ikosa ryo kuvuga u Rwanda tukaruvuga twaravutse muri 80 tukumva twarusobanuriwe n'abavutse muri 50 noneho tukibagirwa ko hari abavutse muri 90 no muri 2000 bivuga ngo buri generation ifite inshingano yo kujya igenda yigisha itoza ikosora ishyira ku murongo abayikurikiye ariko ukaba umurimo uhoraho ukabona umurimo twumva ko dufite nk'abakuru kuko kuba mukuru ni inshingano Iyo tuvuga abantu biga muri kaminuza akenshi tubabara nk'abantu bize nyine bajijutse bafite ukuntu bumva ibintu ariko kandi nanone ntabwo twakwirengagiza yuko hari imbuga nkoranyambaga zibagaburira bimwe mu bintu rimwe na rimwe badashobora no kuyungurura abantu basigaye biga bakiri batoya ubukangurambaga buzafasha bute uru rubyiruko mushaka kwigisha izi ndangagaciro n'umuco n'amateka bakabihuza n'ubuzima bw'igihugu ugize neza cyane ubundi abana b'abanyarwanda cyangwa n'abahandi twivugira Rwanda uramutse ubaretse ntabwo ari nka kera umwana washobora kumureka icyo utamuhaye ntagire n'ikindi abona ariko umwana w'uyu munsi wanga kugira icyo umuha akabona ibyo ahawe n'ahandi cyane cyane kubera iyi internet twakakabaye tubyaza umusaruro mu bundi buryo bwo kwiteza imbere utari uwo kutwicira abana iyi content rero cyangwa ubumenyi tugiye kubaha n'ubumenyi bubafasha kuba mu isi y'ikoranabuhanga ariko ari abanyarwanda kuba mwisi uvuga ngo iri soko ngezemo ntabwo ndi buhaye icyo mbonye cyose sintoragura ndatoranya gutoranya buriya birigijwe uvuga ngo iki ngiki kiranyica iki ngiki kirangirira umumaro kandi noneho ikindi nanabihereyeho umwana w'umunyarwanda akwiye kuba yinjira kuri iyi si ikoranabuhanga ajyanye y'u Rwanda ikintu abona kidafite icyo kimariye u Rwanda n'abanyarwanda akacyihorera ikimubuza kuzatanga umusanzu mu Rwanda akacyihorera ikindi nacyo nshaka kuvuga nuko abanyarwanda b'abanyeshuri ntabwo biga ngo bagarukire hano
bariga bakajya kwiga muri Amerika, bakajya gukora mu Burayi. So turifuza ko umunyarwanda ahantu hose agiye ajyana u Rwanda, ajya gushakira u Rwanda imbuto n'amaboko. Ntabwo washakira u Rwanda imbuto n'amaboko rero utaruzi, cyangwa abo ugiye kurushakiramo imbuto n'amaboko barukurusha. Buri ibihugu byateye imbere usanga umwene gihugu aho ageze ashakisha umwanya wo kubanza kuvuga mu gihugu cye. Umuntu yagira nari umunyamerika akazacunga murangaye gatagatangira kubabwira Amerika. Natwe rero turashaka abana bacu aho bageze hose no kuri internet areba abantu barangariye mu byaba gahita babwira u Rwanda agatara mu Rwanda. Honorable, reka duta nakomoreze ku mitekerereze n'imyitwarire bikuye kuranga urubyiruko mu rwego rwo kubaka iterambere rirambye rishingiye ku muco, amateka n'indangagaciro by'u Rwanda. Ibintu byinshi twarahanuwe. Buriya impumeko y'abenegihugu ntabwo ibakure y'umutware w'icyo gihugu. Umukuru w'u Rwanda yaduhanuye ibintu byinshi cyane. Cya mbere, amaze igihe kinini yaba abayobozi n'urubyiruko atubwira kwiyoroshya. Kwiyoroshya, umuntu agashyira ibirenge ku isi bimuha umwanya wo kumenya kubaho. Iyo ugenda uguruka ibirenge bitari ku isi biguteza ingorane. Ikindi, yatugize abantu barwana, bakarwana ku Rwanda, bakarwana ku byabo, bakagera ku mutsindo, bakarwanira kugira icyo bageraho. Ibyo ngibyo tumaze kubyumva, rongera twibutsa ngo ariko dutsinda urugamba ntitwigambe. Kuko kwigamba nabyo birahenda, kujya kwishimira ibyo wagezeho bikubuza umwanya wo kugera ku byo ugomba kugeraho. So, izi ndangagaciro z'abanyarwanda rero zirimo kwigira, zirimo ubumwe, zirimo ubudahemuka, zirimo kurwanira ishyaka mugenzi wawe. Turi batatu hano turi muri dukurikiwe na benshi, nka kwimana mu gihe ugize ingorane, nkanga ko ziguherana wajya gusitara nkakubwira nti iki n'ikibi wikijyamo. Ibyo ni ibintu urubyiruko rwacu rugomba kumenya. Kandi dufite muri iyi myaka 27 u Rwanda rubohowe, tumaze kubona ibintu byinshi n'urwo rubyiruko rurimo abasirikare n'abapolisi bacu, abana b'abanyarwanda bakora ku bibuga by'indege, abakora muri za ambasade, abari muri za diaspora hirya no hino, n'abari mu gihugu hano, ababa muri UF Volunteers. Hari abantu bakora ibintu ukabona ko imbere utahashyize u Rwanda atakabaye ari kwitwara gutyo, yakabaye yimereye nk'abahandi. So, izi ndangagaciro zacu dufite zanditswe mu bitabo, ziri ku mbuga nkoranyambaga, turatumira abana b'abanyarwanda urutoki kuvuga ngo uko wakwitwara birahari, uko warerwa birahari, televiziyo yacu irabikora, radiyo y'igihugu irabikora, n'izindi umuryango urabikora. Ntabwo waburaho wigira, kandi abigisha ari benshi kandi bigisha neza. So none tumara kububaka muri ubwo buryo, ubundi ni wo muco. Umuco no kugira umuntu ufite za ndangagaciro zose twigisha zikaba ubuzima bwe, wamubona agenda kuvuga ngo uriya ni umunyarwanda, wamubona koroka batari kuriya muntu n'uw'i Rwanda, wamubona yanga kugoma turiya muntu n'uw'i Rwanda, batari ko kera bigeze kugoma. Ibintu byarahindutse. Abanyarwanda bigeze kugoma kuko bagize ingoma mbi igoma, ariko bageze igihe baragororoka, ntabwo tuzongera kugoma. Ubu ni igihe cyo kuba ku Rwanda rwacu. Intangarugero ni umunyarwanda, umubona arabona u Rwanda. Ushaka kumuganiriza ku Rwanda ararwanira gute? U Rwanda ruva mu gisobanuro cyarwo, ni filozofi. U Rwanda ni igihugu gihanga yahanze, agiha iyo ntego yo kwanda, agiha insobanuro yo kwanda. Ariko kwanda ni ibigwi, kwanda ni ibikorwa, kwanda ni ubumwe, kwanda turi hamwe, buri wese akora umurimo we. Iyo umuntu ugeje umurimo wanyu, nkanoza uwanjye, abana bari kwiga bakanoza umurimo wabo, mu by'ukuri tuba turi gutera rwa Rwanda imbaraga zo kwanda. Ejo tuzagira imyaka 80. Dusubiza amaso inyuma, umuyobozi mukuru wa polisi IGP Dan Munyuzo yahoze abwira abana nimugoroba b'urubyiruko, akavuga ati se ntimufite amatsiko yo kwibaza ngo ningira imyaka 70 nzaba narakoze iki? Uyu ni umukoro buri wese yiha. Gusobanura u Rwanda ntabwo ari uvuga ngo ni igihugu ngo kinini cyangwa gito. Ni igihugu cyanda, abenegihugu bariho icyo gihe bagiha imbaraga mu bukungu bwacyo, bakazabona umurage baraga, abariho bakaba baragwa, abazaza nabo bakaragwa, bikaba uruhererekana ariko rw'igihugu cyandana ibigwi. Filozofi y'u Rwanda irakomeye, ariko abeneyo barayisobanukirwa. Buriya nta kintu abantu bashaka kuganira mu Kinyarwanda, mu rurimi rwabo, bari wabi Rwanda cyangwa bari mu mahanga aho bagize u Rwanda, ngo bananirwe kucyumvikanaho biyoroheje kumwe umutware wacu yadutoje. Ntekereza ko kuganira ku Rwanda ni ukurureba nk'igihugu gikura, ariko nawe ushyiramo umusanzu wawe. Umuco ni ngo ni inkingi mwikorezi n'umutima by'igihugu. Ariko kandi nanone wari ukomeje ku Bunyarwanda. Ubunyarwanda bwaganirwa gute bugahuzwa n'uyu muco ari wo nkingi mwikorezi, ku buryo nyine uru rubyiruko rwumva ubunyarwanda uko koko ari ubunyarwanda? Murakoze cyane. Ubundi umuntu wese, amahanga yaba arimo, ururimi yaba avuga, uruhu yaba afite, akunda kuvuga ijambo ndi kugira ngo amenyekanishe icyo ari cyo.
ndu munya politike ndu munya makuru ndu mu kiga ndu mu nyarwanda ndu mundu mu Kristo ndu muhutu ndu mututsi ndu mutwa ndu mucuruzi twandi ni twinshi cyane ariko twebwe abana b'abanyarwanda twatojwe n'inkoto nyizimaze kubohora igihugu ko hejuru yutwo twandi twose tuwashyira ndu munyarwanda kugira ngo ndu munyarwanda itanga umurongo kuko ndu munyarwanda itanga umurongo utuma utwo twandi twose tutagiriho turindagiza cyangwa tuyobya iki gihugu kishwe nandi ndu mukiga ndu mu majyaruguru ndu mu majyepfo ndu mu hutu ndu mu tutsi ndi yarimbuye iki gihugu hari naho usanga bari kurimburwa na hagati ya ndu mu Kristo na ndu mu Islam ariko mu Rwanda ntago bishoboka kuko twamaze gushyira ndu munyarwanda imbere ituma ndu mu tutsi ndu mu hutu na ndu mutwa bigira ibi ikibigenga icyita rusange cy'ubunyarwanda nka identity buriya igikuru iyo gihaye umurongo uduto ntacyo tuba dutwaye kuvuga ngo ndi mugufi ndi muremure ndi umunyeshuri ndi umumotari ndi umupasiteri utwo tuntu twose iyo dufite identity nkuru abo bantu bose bahuriramo utwo tuntu utwo abize n'abatarize abemera n'abatemera iyo bizamutse bikagera muri ndi umunyarwanda tukaba abanyarwanda banganya ubunyarwanda banganya inshingano zo kuba ku Rwanda buri wese mu bushobozi bwe muri capacity ye usanga none twese dutahiriza umugozi umwe nta urwanya undi ndi umunyarwanda rero ni umugenga no muri ibi biganiro tujyamo umuntu agomba kuba proud guterwa ishema no kuba ari umunyarwanda agaterwa ishema no kuba akikijwe n'abanyarwanda agaterwa ishema no kuba buri gihugu tujyamo u Rwanda rwarandiyeyo noneho twese tugahuza amaboko nk'abana b'abanyarwanda ngo twubakure u Rwanda rutazongera gusubira inyuma tugaruke gato kuri za kaminuza kuko niho ibi bikorwa bigiye gutangirira nyuma y'igihe runaka niki kizagushimisha honorable ubonye muri kaminuza runaka ibyo mwifuje byaragezweho muzaba mwashingiye kuki mureba ko ibyo mwatangiye byagezweho murakoze cyane ubundi umuntu wese mukuru iyo yabibye imbuto ya ideoloji y'intekerezo mu muto umuto noneho akayikoraho ubushakashatsi agacukumbura kuko intekerezo zacu zigera kure akayimira kwa kundi uvuga ngo wigisha intore guhamiriza ikakurusha bitera ishema umutoza u Rwanda rero tuvuga uyu munsi twarusobanurira n'ababyeyi bakuru bahari kurusha uko ndetse ababyeyi banjye cyangwa basokuru barwumvaga kubera ko bari mu bihe bigoye by'ubukoroni na politike mbi ariko uyu munsi u Rwanda tuvuga tukajya mu myaka igihumbi inyuma nzishima nimbona umwana w'umunyarwanda agiye kwiga Harvard ariko imbere y'ibintu byose akagira igihe cyo gusobanura u Rwanda kuvuga amateka yarwo naho rwerekera umwana ugiye gukora gutwara indege muri Katari akajya avuga ati ariko ndu w'u Rwanda kandi buri Rwanda ni igihugu kimeze gutya na gutya giteye gutya na gutya abisobanura atafite n'isoni murabona amateka yacu yageze ahantu ushobora no kujya kuva kuri umunyarwanda ukumva ikanzu uyu munsi tugomba kurera umwana w'umunyarwanda utandukanya amateka y'amage n'ibihe turi kubaka u Rwanda rw'ibigwi noneho akagira aho abihuriza ariko atiyashushije tinga n'ikibi atagomeza kwihuza n'ikibi ngo ni rwa Rwanda nzavuga bakumva ko ndu w'intera hamwe ni rwa Rwanda nzavuga bakumva ko twicana no turi kubaka igihugu cyavuye muri ayo mateka kigomba gutera ishema abene cyo uburegiye nzaba mbona umwana kimwe n'abandi bose tugiye gufatanya ni umurimo duhuje turi ministeri nyinshi turi abarezi benshi abakuru benshi mu myaka no mu nshingano ni igihe uzabona izanzuzo twari dufite zo kuvuga ngo umwana agomba kugenda yemye adatabise n'uko ari umunyarwanda azi gusobanura u Rwanda afite za ndangagaciro z'i Rwanda icyakoze bavuga ati wa wundi ni uw'i Rwanda koko urabona nk'u Rwanda uyu munsi yuvuze kuri uw'i Rwanda bakubwira umutware w'u Rwanda bati ni wo kwa perezida nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame niho uturuka kubera ko yubatse indangagaciro zirahinduka ziba ubuzima bwe agenda avuga akora urabibona utiri ujya gushakisha mu bitabo igihe rero tuzagira abana b'abanyarwanda urebe ukabona ntakorakora urebe ukabona ntasayinda urebe ukabona ntarangara urebe ukabona azi ibyo arimo aza hava naho ajya aza abo bajyanayo azi kumenya ibifitiye u Rwanda umumaro bizarangira azi no kumenya ibifitiye isa umumaro noneho wa munyarwanda ujye uvuga uti uriya munyarwanda yubatswe mfitemo uruhare niyo rw'abigitonyanga ibyo bintu ntekereza ko bitera ishema uyu munsi mbabwije ukuri iyo umwana avugiye ku iradiyo ariko twebwe turi gufasha u Rwanda kwanda cyangwa umunyamakuru akavuga ati bari badutsinze igitego none u Rwanda turarwimanye u Rwanda turarwimana mu ngeri zose kandi koko twarangara tukarutanga abantu bakarara bababaye buriya iyo umukecuru w'inyarugura arayababaye ko Amavubi yatsinzwe Amavubi rega aba yarutanze agatuma abantu barara nabi ariko iyo twarwimanye
tujya no mu mihanda muri covid abantu bakatugaruzi neza bati nyaboneka ariko buriya ni ikikwereka umutima w'umunyarwanda ko y'urwanda rwababaye arababara y'urwanda rwishimye arara neza iyo izo ntekerezo rero tugenda tubiba mu bato iyo zizamutse gutyo ukabona yazifashe yazigize ubuzima mu byukuri wabo bishinzwe waba utabishinzwe nk'inshingano uhembe rwuri mukuru gusa uko kuba mukuru ari inshingano uri umunyamakuru wazanye igitekerezo uti waramutse Rwanda ugasanga utwana twacu duto turaramutse Rwanda mu gitondo igihugu waramukije ntugiye mukira ubushaka kukigana hazima yego indangagaciro ni kimwe ibintu tugendana nabyo umuco ni kimwe mu bintu bikura kandi tugendana nabyo mu buzima bwacu bwa buri munsi amateka nyine abari amateka haba harayahe masomo nk'urubyiruko rushobora kwigira ku mateka bityo rukubaka ubwo bunyarwanda bugashyiraho kagendera kuri izo ndangagaciro ndetse n'umuco twifuza so hari ibintu byinshi cyane igikomeye cyane nuko abantu batubanjirije ukuye mu ubukoroni na republika ya mbere yabusigariyeho ni ya kabiri buri abarabareraga bakababwira ko igihugu kitariho utariho umwami w'u Rwanda Kirima Rujugira yageze kubwira umuhungu we Sharangabo amushyize imbere kugira ngo ajye gutabarira u Rwanda aramubwira ati wari wararejwe kuzaba umwami w'u Rwanda ariko uzaba umwami w'u Rwanda rutariho aramubwira ati jya ku rugamba niyo wapfa umwami arapfa aratanga akavuka undi ariko u Rwanda nta handi twarukura urumva ikintu bikomeye abantu b'inyaruguru bigeze kubona ibihugu bituranye bitumereye nabi bose baravuga bati rero twese tugiye kuba baturi ku nkiko turwane kuri Rwanda niyo twebwe twapfa tugashira ariko igihugu kibeho munye mumvano witwa kibeho muri nyaruguru igihugu kibeho ndavuga ngo twebwe ni ngiye uko turi hano namwe icyatubaho cyose turi kurwanira Rwanda niyo twapfa ariko igihugu kibeho abana b'abanyarwanda uyu munsi ntakiri buze kubica kuko umutekano urahari ariko niyo inzara yatwica niyo tutanezerwa ngo tujye mu biturangaza tukarwana ku Rwanda ibyo dukora byose tubikore kugira ngo igihugu kibeho honorable kibeho niho yavuye ntabwo ari kibeho biriya by'ikibeho ngo twagiye kibeho n'ukugoreka cyangwa no kutabimenya ariko abantu b'inyaruguru buri havukindirira havukiye ingabo zikomeye havukiye abasizi baravuze ngo turi yuhakuya nidushaka ingabo tuzitakaze ariko igihugu kibeho akukabike abana b'abanyarwanda rero ibyo dukora byose akukabike abatugiye kureba muri kaminuza abari kutwumva bari hirya no hino dukora ibyo dukora byose twiyuhakuye uri wese akora umurimo we igihugu kibeho turebe gato kuri approach muzakoresha hari inyigisho gukora syllabisi mukazitanga bakazigisha hari imikino urugendo yatangirwamo ubutumwa cyangwa se ibiganiro muzakoresha approach so ni nyinshi uyu munsi duratangira ibiganiro nko gutangira ibikorwa ubundi hari iminsi ngaruka kwezi ibiri ya gatatu ibiri mu kwezi izaje bamwe ibiganiro kuri kaminuza zose icyo dukora uyu munsi no kubifungura ariko inzira tuzakoresha ni nyinshi hari inzira z'ibiganiro hari inzira zo gufasha n'abarimu kuba bashobora gukora amasomo ashingiye kuri ibiganiro hari inzira zo z'ubuhanzi aho bashobora kuzajya batumira abahanzi batanga ubutumwa bushingiye burimo amahoro no kuvuga u Rwanda ariko hari n'ibyo turi kwagura birenzeho byo kuganira na za kaminuza ndetse no kugirana ubufatanye na kaminuza aho twagira culture center et donc centre culturel muri kaminuza aho umuco ugira igicumbi muri kaminuza ibyo rero bizatuma noneho n'impano ziri muri kaminuza izi mpano zo mu muco w'abanyarwanda zitandukanye zaba iz'ubugeni zaba iz'ubusizi zaba iz'ukuririmba zaba iz'ugushushanya no kwandika bwana nazo zidufasha gutara mu Rwanda hari igihe ujya gutara mu Rwanda ukabura igitaramo ubitaramamo e platform ubikoreramo nubwo ngo uyu munsi tugiye kugirana na kaminuza imikoranire ituma impano ziri muri kaminuza zirenze ku bumenyi bigishwa ubwenge bwabo karemano ubwenge bwo mu muryango impano zo mu muryango tuzikuze tuzirere noneho narwa Rwanda dushaka ko batarama babona aho bahera n'ubushakashatsi bukorwa muri kaminuza turatinyura abana b'abanyarwanda bakora ubushakashatsi ku Rwanda ntabwo ubushakashatsi gukora ubushakashatsi kuri Amerika no mu Burayi ntabwo ari ikibazo ariko byarakozwe bihagije rimwe na rimwe hari usanga unatera iby'abandi bakoze ariko u Rwanda ruracyari igihugu kiri green kiri gitoshye gifite amateka ataranditswe gifite ibitaravuzwe kandi bidufitiye umumaro bikiri mu babyeyi bacu mu ruhererekane nyemvugo dushishikariza abana kwandika rero ubu kwari gufungura imiryango birabugufungura imiryango muri kaminuza ariko tuzi neza ko irerero buryo hano bahise mu irerero
niho haba hari amizero y'ejo hazaza y'ababyeyi bazabyara u Rwanda, y'abayobozi bazayobora u Rwanda, y'abasirikari bazimana u Rwanda ku rugamba urwo ari rwo rwose, ariko noneho tukanarira abana bacu bose nk'ingabo. Ingabo zirwanira u Rwanda buri wese ku ruhembe rw'umuheto arasaniraho. Uko mbyumva, uyu ni umushinga mugari. Ni mugari. Ni umushinga mugari uzanatuma mu myaka 10-20 iri imbere Auditeur General mu nteko atazongera kugaragaza raporo irimo ubusembwa bwa runaka, ibitabo ntibyanditswe neza, hagaragara miliyari runaka zabuze, ubwo azaba yaranze gutanga u Rwanda akora raporo nziza mu mafaranga mu mutungo wa Leta. Hazaba harimo byinshi rege ntabwo izaba ikigaragaza ko umuriro w'amashanyarazi utageze ku baturage runaka kubera poor performance cyangwa se amazi. Izo nshingano urazihuza ute n'uburere basanganywe ku ishuri, ko numva uzanyemo kugorora u Rwanda ndetse no kuzatuma ejo n'ejo bundi abazajya mu mirimo bazaba bafite ndi umunyarwanda no mu mikorere no mu gutanga serivisi umunsi ku wundi? Murakoze cyane. Ugize neza, uyu munyarwanda turera tuzabonera umusaruro mu migirire ye atakiri urerwa, nawe ari kurera, ari kwigisha, ari kubyarira u Rwanda, ari kuyobora. Nuko avuga ngo nuwo muri cya gihe abantu bari bagororotse, kuko buriya ku ishuri abantu bavana y'ubumenyi, ariko ubwenge buri mu muco, ubwenge buri mu muryango, kuko ubumenyi interahamwe zari zibufite buriya zari zarize. Hari abari abadogiteri tuzimo wafashe amafaranga agiye gufungura za ambasade ariruka. Ibyo rero buriya yari afite ubumenyi, ariko ugiye mu bwenge, ubwenge buryo igihugu cyose kigira ubwenge bwacyo, kigira ubuhanga bwacyo, kigira uko kirera bacyo. Uyu munsi rero tugiye gufatanya n'abahanga bacu batanga ubumenyi, tubihuze n'ubwenge buri mu muco w'abanyarwanda no mu mateka yacu no mu bakurambere bacu nk'umurage dufite. Noneho ibyo bintu byubaka umuntu utazongera gusuzuguza abize. Erega buriya abize barasuzuguwe. Buriya abantu bafite za PhD ku isi batewe ikimwaro n'abantu bafite za PhD mu Rwanda bakajya kuri bariyeri kwica abantu. Ariko uyu munsi tugiye kubwira umuntu ko kugira PhD bikeneye ibivumbikisho bindi kugira ngo agomeze kugira umumaro muri iki gihugu cyagize ingorane, muri iyi isi ifite ingorane. Ejo nitubona umuntu tujye tumubonana ubuntu, tujye tumubonana ubwangamugayo, tujye tumubonana imikoranire na bagenzi be no kubaha abandi adashyira imbere diplome gusa. Ngiye narize ishobora gutuma umuntu agenda adafite ni atambaye n'inkweto ari muri narize gusa, ariko warize bimariye iki u Rwanda, bimariye iki umutura Rwanda? Ni ubufatanye nabo barimo basanzwe babikora, ariko tugiye kongera imbaraga kugira ngo uyu muntu uzasohoka muri kaminuza mu myaka 5 ari imbere ntazaba ari uwa kaminuza, ntazaba ari uwa mwarimu, azaba ari uw'abarezi bose bo mu Rwanda n'abashinzwe umuco barimo n'abakuru mu Rwanda mu myaka barimo. Yego. Murakoze cyane honorable. Mu kanya gato reka twinjire mu bivugwa muri siporo muri kino gitondo, ariko mu gusoza hari ubutumwa mufite mugenera abagenerwa bikorwa ndetse n'abo muzakorana n'igihugu muri rusange. So murakoze cyane. Ngira ngo icyo nsorezaho nuko uru Rwanda rwarabohowe, turi mu kubaka u Rwanda rutakirimo ingorane nk'izo rwari rufite rubohorwa, ariko abatubohoye abahoye u Rwanda buriya baduhaye umurage w'ubudaheranwa. Ntamwe n'umunyarwanda ugomba kugira ikintu na kimwe kimuherana, kandi inkotanyi zaraduhaye umurage w'abadaheranwa. Inkotanyi zavuze ko ushobora gusitara, ushobora kunanirwa, ariko ntabwo uheranwa uri umunyarwanda. Twinjire rero muri uyu murage w'ubudaheranwa, tuwugire uwacu, dukorere u Rwanda twitwaje intwaro zose zishobora gutuma tubona umusaruro aho rwandira, uko Rwanda ibiguri byandana Rwandana, nanjye mbifitemo umusanzu wanjye. Turwimane aho barutaramye, turutarame ibigwi byacu bitume rwegera imbere muri viziyo ya 2050. Umuntu wese turi uriho uyu munsi n'uruhinja ruzabe ruvuga ruti iyi viziyo tugezeho, iki cyerekezo tugezeho cya 2050, dore umusanzu wanjye n'uyu sinavunishije abandi. Murakoze cyane honorable. Ndabashimiye. Twizere ko iyo gahunda izagenda neza, twizere ko ejo n'ejo bundi muzamutubwira umusaruro, cyangwa se natwe tukavuga mu makuru umusaruro ufatika twarabivugiye hano bigiye gutangira.